Ese ko mbona mama wagira ngo ntawe uhari. Yaba se yagiye gutera ya ntabire ko nzi ko mama atajya akora ku cyumweru ra. Kanze njye kureba mu cyumba ko ataryama. Misa yarangiye mpura na Riza tuganiraho niyo mpamvu natinze. None se warembye cyane? Ntabwo narembye ariko umugongo wanze rwose. Ahubwo se kutagiye gutora icyo urya, urebe na ka gasururu ko kahiye maze umweho usigire babyara bawe ko baribuze. Bari bambwiye ko uyu munsi baribuze kunsura. Ngaho ugenda urebe ko kahiye usomeho maze nabo basigire. Ma, ko mbona umeze nk'urembye waretse tukakujyana kwa muganga. Jya kureba mama Riza amfashe tukujyane kwa muganga. Oya byihorere, twa tunini bampaye narenge dufite ninza gutungwaho biri buza kuba. Yewe Ahuye, ariko uyu muhungu nawe uzabitana. Ma, iyo urwaye bintera ubwoba rwose. Umutima wanjye nk'ubu uri hamwe. Iyo nzi ko urwaye mba numva mpangayitse. Ariko nta kibazo, humura ndakomeza nkwiteho, uri buze kumera neza rwose. Wa, mbega ahantu heza. Jefu, wateguye kabisa uzi guhitamo? Sha, Richard nagera hano aratungurwa. Kumbe ngo njye natunguwe. Mbega ukuntu hamura neza, harasa neza, indabo nziza. Ariko Jefu, abantu nasabye badekora aha ngaha mwabakuriye bandakwemeza. Nizere ko Richard utigeze ubimubwira ku buryo nabyo narabona. Ariko noneho umva ko Ketia namubwiye ngo tuzane akabyaka. Nimwereka amafoto y'aha hantu. My friend, biramucanga ndabizi arasara. Ubutaha ntazigera yongera kwanga kumerekeza mu kirori. Ariko Jefu, ubundi kutavuga. Riza, welcome. Hano hantu ngira ngo urabibona ko ari heza cyane. Nanjye nahakunze, niho nahisemo kugira ngo tuze gutungura Richard, tumwereke ko tumukunda, tumwereke ko ari inshuti kandi nziza. Kandi ikindi, ntabwo nabikoreye Richard gusa, urabizi ko nawe ngukunda, ukwiye ibyiza, ukwiye ahantu heza h'agaciro nk'aha ngaha. Niyo mpamvu nahisemo kugira ngo dutungure Richard, turi ahantu heza nk'aha ngaha.
muri ako kanya Richard yahisaza yambaye neza agashati k'umweru karimo uturongo tuza duhagaze tw'umweru n'umukara, ipantaro nziza cyane ubona kakoto keza kajya gusa na kake, ubona ko Richard yambaye neza asa n'umuntu ndetse witeguye kuza gusangira n'inshuti ye. Ariko akigera aho ngaho aratungurwa, asanga hari abantu benshi ariko batari benshi cyane, ubona ko hari abantu batarenze nk'umunani, ariko mu by'ukuri we yari yiteguye ko ari buhasanga Jefu gusa. Araza asanga hari abantu benshi, muri ako kanya kihagera ajya kubona hahita haza umukobwa aturutse hijyana mu gakorodoro, aza afite keke yanditseho amagambo meza cyane happy birthday Richard. Bose bahita bahagurukira rimwe, bahita bamuririmbira, ubona ko bimutunguye atari ibintu yari yiteguye. Jefu, bino bintu byari byiza, ariko kuki njye utari wanungura koko? Sha, basi nanjye uzabinkorere, mbega amafoto meza, reba iyi ngiyi, yesuwe, bino bintu umva Ketia, ndakwibikiye sinahita nyishyira tutaza kubibona, ndabizi byakubabaza nubwo wanze kuza. Asha, reka dukomeze twenjoyinge, nkomeze mfate video, umva ariko mana we, uyu munsi ntabwo nzawibagirwa. Ndabona ari mama, kamukupe sinshoboye kumwitaba rwose, ubundi se arashaka kumbaza iki? Ko namubwiye ko nagiye ku ishuri, barambaza iki? Nibisanzwe, nta muntu usanzwe aza gukomanga mu rugo.
ngo satani z'ijoro. Katia! Katia, mama bari ukanyimurira! Mubiru nyimurire! Basi mfashe, ndari wanyu mu gitondo ndataha. Katia! Mubirire mama ukanyimurire! Ayiwe! Ayiwe! Katia! Katia, namoro! Namoro, Katia, namoro!